Je crois que tout a été dit sur cette université, ce projet et ce qu'il emporte. Mais permettez-moi en cet instant de ntekereza ko partager ibyinshi peut-être kuri quelques ishuri rya convictions avec kaminuza uyu mushinga n'akamaro kawo byamaze kuvugwa, ariko munyemere muri aka kanya ngira ibyo mbasangiza, cyane cyane ibitekerezo n'imyemerere mfite. quelques mots sur ce qu'il signifie. En effet, mbere na mbere ce magnifique ndashaka projet kuvuga kuri uyu munsi d'Université ukomeye Senghor a turimo, été hanyuma lancé mvuge pour le sommet de ku Dakar busobanuro en bwawo. 1989. uyu mushinga mwiza wa kaminuza Senghor watekerejweho kandi wemezwa mu nama yabereye i Dakar mu mwaka w'1949. hashize imyaka 35. Alexandria yakira icyiciro cya mbere cy'iyi kaminuza mbere y'uko perezida afata icyemezo cyo kongera kubaka no gushoramo imari. ndashaka gushimira igihugu cya Misiri ku ruhare rwacyo rukomeye, kuko amafaranga agera kuri miliyoni 60 z'amayero yafashije kubaka iki cyiciro cya Borg Arab ndetse no kugifungurira abanyeshuri. umubare w'abanyeshuri uzakomeza kwiyongera. numvise ko icyiciro cya 20 gifite umwihariko runaka, ariko gifite intego nuko ibyiciro bizanakurikiraho bizagenda birushaho kuba byinshi. twiyemeje twese hamwe no kurenga intego y'abanyeshuri 500 yari yateganijwe mbere, kandi mwabigaragaje neza. ubuzima n'imbaraga birangira ishuri, ubudasa bw'abanyeshuri baryigamo, ndetse n'uburemere iri shuri rifite uyu munsi binyuze mu mashami 17 rifite no mu masomo atangirwa kuri internet. binyuze muri ayo masomo buri mwaka abantu ibihumbi bahabwa impamyabumenyi, kandi hari n'ibihumbi byinshi by'abarangije muri iri shuri bakomeje kuba umusingi w'urusobe rwaryo. aba barangije bakomeje gutanga umusanzu mu mahugurwa y'abakozi b'imiryango mpuzamahanga nka CEDEAO, IMA, umuryango wa Afurika yunze ubumwe ndetse n'umuryango w'abibumbye. C'est un formidable projet et comme l'a rappelé Madame la Secrétaire Générale, un projet porté en propre par l'OIF qui est ô combien important pour nous tous. ubumenyi n'impano bahabwa hano babikwirakwiza mu zindi kaminuza, mu bitaro, mu bigo by'ubucuruzi no mu zindi nzego zitandukanye. ubu rero ni umushinga ukomeye cyane, kandi nk'uko umunyamabanga mukuru yabivuze, ni umushinga uterwa inkunga kandi ugashyigikirwa n'umuryango mpuzamahanga w'ibihugu bikoresha igifaransa OIF, kandi ibyo bifite akamaro gakomeye kuri twese. niyo mpamvu nifuzaga kuba hamwe namwe uyu munsi. nanone rero reka mbabwire impamvu ururimi rw'igifaransa na za kaminuza ndetse n'ibyo muhagarariye ari ingenzi cyane muri ibihe turimo, ndetse bikaba ari ngombwa cyane. mbere ya byose, francophonie ni umushinga udasanzwe wavutse ku bushake bw'abayobozi bane nyuma y'ubukoloni, bavuga bati igifaransa si ururimi rw'abadukolonije gusa. perezida Senghor, Bourguiba, Dior ndetse na Sihanouk bakomokaga muri Afurika no muri Aziya. baragize bati igifaransa ni ururimi rwacu, twararurazwe n'amateka, ariko twiyemeje kurugumana no kwitiramo ejo hazaza harwo. niyo mpamvu francophonie kuva yavuka yabaye umushinga udashingira ku gihugu kimwe cyangwa se ku rwego rumwe. ni umushinga w'abavuga igifaransa bose, abanditsi, abahanzi, abarazwe ururimi mu buryo bwiza cyangwa bubi, ariko bakarugiramo ubuzima. iyi kaminuza rero ikubiyemo ayo mateka dusangiye, kandi igaragaza uko ururimi rw'igifaransa ruhuza abantu ku migabane yose y'isi. ntabwo igifaransa ari ururimi rw'amateka gusa, ni ururimi rutanga ubutumwa bw'ubwisanzure, bwubaka ubumwe kandi bugatera abantu gukomeza gutera imbere. by'umwihariko francophonie yubakiye ku ndimi nyinshi. uyu muhango w'uyu munsi wigaragaje neza. twese dufite indimi kavukire zacu, ariko kubera ko francophonie igifaransa cyabaye ururimi rwakira abandi, rugahindurwa kandi rugatunganywa n'umuco w'amahanga atandukanye. est une langue où le français de l'académie se bouscule avec le Wolof, le haïtien. ni nayo mpamvu igifaransa cy'uyu munsi kivangwamo amagambo n'imvugo zikomoka muri Wolof,
igihayiti, ikinyakongo, icyongereza n'izindi ndimi nyinshi. Aya magambo agenda si yo yose kuri ururimi narwo rugenda isi yose, kandi nk'uko nkunda kubivuga, ubu igicumbi gikomeye cy'ururimi rw'igifaransa kiri mu gace k'uruzi rwa Kongo, ntabwo kiri ku nkombe z'uruzi rwa Seine-Paris, kuko ariho hari abantu benshi bavuga igifaransa. uyu mushinga wa francophonie ni nawo namwe mukomeje guteza imbere mwigisha muri kaminuza mwigamo kandi mwemera kuwushoramo imari no kuwushyigikira. Mu by'ukuri uyu ni umushinga mwiza cyane ugamije ubumwe bw'isi, umushinga wahinduye amateka yarimo ibihe bikomeye kandi bibabaje. None uyu munsi ukaba uhuza ibihugu 56 biwugize, byose byagizemo uruhare rwuzuye. Ibihugu 32 by'indorerezi n'ibihugu 5 bifatanya nawo. De la langue française, et ce qui fait qu'au-delà de cette université, nous multiplions les projets pour, par exemple, s'assurer que l'intelligence artificielle que vous étudiez tous préserve bien ce plurilinguisme aussi et assure un apprentissage dans la langue française et une compréhension des contenus de la langue française dans tous les modèles. No mu mwaka ushize muri ya nama yabereye i Villers-Cotterêts, umunyamabanga mukuru yavuzemo ko uyu muryango wagutse wongeramo abandi banyamuryango. Ndashaka kongera kubabwira akamaro gakomeye k'indimi nyinshi, ubumwe bw'isi yose, ndetse n'ukuntu ururimi rw'igifaransa rwakira abandi. Niyo mpamvu uretse kaminuza turi no gushyiraho indi mishinga myinshi, urugero nk'igamije gutuma ubwenge buhangano mwiga bukomeza kubungabunga indimi zitandukanye. Turashaka ko AI ishobora kwigisha no gusobanukirwa neza ibikubiye mu rurimi rw'igifaransa, cyane cyane muri gahunda z'ibanze z'ubwenge buhangano. Turifuza ko abasemuzi n'abahindura indimi bahabwa agaciro n'icyubahiro gikwiye, ndetse n'uko ibitabo byanditse mu gifaransa cyangwa ibisobanurwa mu cyarabu, icyongereza n'izindi ndimi bikomeza kubaho no gutezwa imbere. Iyo niyo mishinga dukomeje gukora no guteza imbere. Ikindi kandi uretse francophonie turi muri kaminuza, ndashaka kubwira abarimu n'abanyeshuri bari hano ko kaminuza ifite akamaro gakomeye cyane kuri twe. Kaminuza si ahantu ho gutangira ubumenyi gusa cyangwa se abantu bagira ibintu bishya. Ni ahantu abantu barangiza gutunganya no kongera kubaka ubumenyi busanzwe bafite. Numvise ko harimo abaganga b'inzobere mu iterambere rirambye barangije muri iyi kaminuza, ariko cyane cyane muri iyi si igenda irushaho kuba ikomeye kandi yuzuye ibibazo, za kaminuza nizo hantu hazubakira ejo hazaza, kuko zifite ubwigenge mu myigishirize no mu bushakashatsi budakwiriye gutegekwa n'ibitekerezo cyangwa amakimbirane y'abategetsi. Nabivuze no mu mwaka ushize nkiri Cairo. Ubwigenge bw'abashakashatsi ndetse n'abarimu, ubwisanzure mu gutanga ubumenyi ku banyeshuri, ubushobozi bwo gukora ubushakashatsi mu bwisanzure no kwigisha ibyo umuntu yemerewe kandi yujuje ibisabwa byo kwigisha, ibyo byose ni umutungo ukomeye cyane. Niwo watumye ikiremwa muntu gitera imbere kandi kikubaka. Ni nawo watumye twikura bamwe mu bujiji no mu macakubiri. Niyo mpamvu uruhare rwa za kaminuza ari ingenzi cyane muri ibi bihe by'amacakubiri no kutumvikana. Hari aho usanga ibihugu bimwe bishaka kubwira za kaminuza ibyo zigomba cyangwa se zitagomba gukora ubushakashatsi, ibyo zigomba cyangwa se zitagomba kwigisha, kuva ku kibazo cy'ikirere kugeza ku buringanire bw'abagore n'abagabo. Ubwisanzure bwa kaminuza n'ubwisanzure bw'ubumenyi ni umutungo duha agaciro kandi turengera. Ni nayo mpamvu uyu munsi twafashe n'icyemezo cyo kongera guha imbaraga ubufatanye hagati ya Misiri n'Ubufaransa. Umwaka utaha uzadufasha gutera indi ntambwe ikomeye, dushyireho uburyo bushya bwo gufatanya, ndetse tunubake kaminuza y'Abafaransa n'Abanyamisiri ifite intego nini kurushaho.
iyo kaminuza iziyongera ku mashuri arenga 60 yigisha igifaransa hano muri Misiri ndetse no ku bikorwa by'amashuri ya Misiri yigisha mu gifaransa. uyu mushinga tuwufata nk'uw'agaciro gakomeye kandi hamwe na perezida dushaka kuwagura no kuwongera imbaraga. turashaka kandi ko uvamo ubufatanye hagati y'Uburusiya, y'Uburayi na Afurika hagamijwe kubaka za kaminuza nshya. Mu gusoza ndashaka kubabwira ko mwe ari mwe gisubizo cy'ibibazo isi ifite uyu munsi wa none. iyo ndebye uko politike y'isi ihagaze ubu, kuva ku ntambara yo muri Ukraine, ibibazo bya Gaza, Cisjordani, uko Libani imeze ubu, ndetse n'ibibazo biri mu bihugu byo mu kigobe cya Golfe n'ingaruka z'intambara iri kubera muri Irani, mbona neza ko ibibazo n'inshingano biri imbere ari igisekuru cyane. aha ndimo kuvugana cyane cyane n'urubyiruko. igisubizo cy'ikibazo gifite uyu munsi ni ukongera kubaka ubumwe hagati y'ibihugu cyangwa uturere byagiye bitandukana no gucikamo ibice mu myaka yashize. mbona ahantu habiri iyi kaminuza ishobora gufasha kongera kwegeranya akarere ka Mediterane na Afurika. ndashaka kubabwira ko ntifuza kubona utu turere tubiri mu Bufaransa ukunda cyane dukomeza kuba mu macakubiri no kutumvikana. abantu benshi mu rubyiruko rwanyu mwakuriye mwumva Mediterane ivugwa nk'ahantu h'inzira z'ubukene cyangwa amakuba y'abagerageza kuyambuka ku gahato cyangwa kubera ibibazo bibahatira kwimuka. hari n'amakimbirane n'intambara zakomeje gutanya abantu navugaga muri Libani mbere. nyamara turi hano i Alexandria, umujyi umeze nk'urwibutso rw'igihe Mediterane yari ahantu h'amahoro, umuco n'inzozi, aho abantu bumvaga byose bishoboka. berceau de civilisation et de rêve d'une Méditerranée où l'on pense kuva ku banditsi n'abahanzi nka Direr, Youssef Chani, Omar Sharif ndetse n'abandi benshi banyuze muri uyu mujyi bakawurota. dufite inshingano yo guha iki gisekuru amahirwe yo kongera gukora Mediterane ahantu h'ubumwe n'ibyishimo. ni ahantu hateraniye imico myinshi yahoraga ivangavanze kandi yagiriye isi yose akamaro, atari gusa ibihugu bikikije. nizeye cyane ko binyuze muri gahunda, muri francophonie no mu bumenyi, dushobora kongera guhuza Mediterane. kuva i Marseille kugera i Alexandria hari umubano ukomeye udapfuye kubaho kubw'impanuka. La Méditerranée. Et au fond de Marseille à Alexandrie, il y a ce trait d'union qui n'est pas un hasard. Je suis avec vous, Président, aujourd'hui, mon cher ami, pour ouvrir une université, ce qui est quand même un des plus beaux moments. inshuti yanjye ndi kumwe namwe uyu munsi mu gufungura kaminuza, kandi ni kimwe mu bihe byiza umuyobozi ashobora kugira. mu minsi mike iri imbere ku ya 15 Gicurasi tuzafungura ibihe bya Mediterane i Marseille, aho abahanzi, abanyabwenge n'abashakashatsi baturutse ku mpande zose za Mediterane bazahurira batekereza kuri ihame ry'ubumwe. ntidukwiye kurekura uwo murongo. binanyuze mu bumenyi, mu buhanzi, mu bushakashatsi no mu rurimi, tugomba kubaka Mediterane imwe kandi irangwa n'amahoro n'ibyishimo. ni imwe mu nshingano zikomeye z'ibihe byacu. ni muri urwo rwego ubufatanye hagati ya Misiri n'Ubufaransa ari ubufatanye bugamije amahoro, ituze no gufashanya. ndashaka ko igifaransa gikomeza kuba ururimi rukundwa n'abanyamisiri. niyo mpamvu tuzakomeza guteza imbere muri uwo murongo. Icyarabu ni ururimi rwa kabiri ruvugwa cyane mu Bufaransa, kandi ni ibintu abantu bakwiye guhora bibutswa. Mediterane rero ihuzwa n'ubu bwinshi bw'indimi, kandi uyu mushinga uzadufasha gukomeza gutera imbere. byimbitse rwose ndemera ko iyi ari kaminuza, nkurikije ubudasa bw'abanyeshuri n'abayobozi bayirimo ndetse na francophonie muri rusange, ari imbarutso nziza yo kongera guhuza umugabane wa Afurika. hari abagiye bashaka gufata Afurika nk'aho igabanyijemo ibice by'indimi gusa,
bavuga Afurika y'Abafaransa cyangwa Afurika y'Igifaransa. Niyo mpamvu no mu minsi mike iri imbere tuzategura inama yitwa France Afrique, ariko ubu tukaba twarayise Africa Forward. Ni uburyo bwo kwerekana ko Afurika ari umugabane ufite indimi ibihumbi byinshi. Turavuga ko Afurika ari Icyongereza, Igiportugal cyangwa Igifaransa, ariko tuzi neza ko Afurika ifite indimi nyinshi cyane kurushaho. Ariko Igifaransa gifite umwihariko ku mugabane wa Afurika kuko ari rumwe mu ndimi zituma abantu bashobora kuvugana, gutemberana, gukora ubucuruzi, kwigisha no guhanga hagati y'ibihugu bitandukanye. Rimwe na rimwe no mu gihugu kimwe usanga hari indimi nyinshi zibana, ariko abazivuga batumvikana neza. Niyo mpamvu binyuze muri francophonie Igifaransa gifite uruhare rwihariye rwo guhuza abantu no koroshya imikoranire. Ni nacyo iyi kaminuza Senghor ishaka gukora, ugushaka kongera guhuza umugabane wa Afurika binyuze mu bwubahane bw'indimi nyinshi ziwugize, kuva ku Cyarabu, Icyongereza, Igiportugal kugeza kuri Wolof n'izindi ndimi nyinshi. Igifaransa kiba ururimi rw'ubusumbane n'ubumwe. Et de l'arabe à l'anglais, au portugais, en passant par le Wolof que j'évoquais. Mu by'ukuri nifuza ko binyuze muri kaminuza Senghor habaho nk'uburyo bushya amateka yatuma ururimi rw'Igifaransa rwisubiraho mu buryo bwiza, aho bamwe babonye Igifaransa nk'ururimi rwazanywe no gutegeka cyangwa se kwigarurira abandi. Rwakwiye kongera gufatwa n'abaruvuga, abarwigisha, abarwandikamo ndetse we n'abaruhanzeho ibintu bishya, rukavugururwa, rukakira amagambo mashya ava hirya no hino muri Afurika, yaba i Pointe Noire, Antananarivo cyangwa ahandi hose, kugira ngo rurusheho kuba ururimi rw'Abanyafurika ubwabo, kandi muri ubwo buryo rugafasha kongera guhuza Afurika yose. Ndifuza ko francophonie yaba kimwe mu bikoresho byubaka panafricanisme, Afurika yunze ubumwe mu muco, mu bitekerezo, mu buhanga no mu bumenyi, kuko Afurika izashobora gusa gukwira mu bibazo byayo no gutsinda amacakubiri ari uko ishyize imbere urubyiruko n'ubumenyi. Nibyo nifuza kubabwira. Mu gusoza, nifurije kaminuza Senghor kuzuza neza inshingano zayo ndetse n'uyu mushinga wayo uvuguruye kandi wongerewe imbaraga. Nifuza ko ururimi rwacu n'uyu mushinga byaba inzira yo kongera guhuza Mediterane na Afurika no gufasha igisekuru cyacu guhangana n'ibibazo biri imbere mu mahoro, mu byishimo no mu bwisanzure no kwihitiramo ejo hazaza habyo. Murakoze cyane kandi ndashimira Perezida ku bwakire bwiza mwampaye hano. Heureuse et choisissant son avenir. Merci beaucoup. Et merci, Président, pour votre accueil ici.